mbere yaho gato muri filime za Kabaka. Ya mugabe no hera umuzi muri bina bikino. Baje. Tiki nabonye afite ingufu. Umuzi nawe tukabinyo. Wagirageza kumuganiriza. Komo fashe. Sandra ndaje tugende. Sisubundi uba wanciye amazi, ubundi wageze mu gihe ngo afa. Ah. Wagiye kumpa nimero yawe. Ah. Okay, ndabona ntari sawa. I must win a bijou visit. I think we may get up. Who am I going to know you to be? Who onions in a good courage? Are you going to do the fatigue? Run past the knacker and take a miss. No, no, nyumukashaka kunyihakana nyumukambira ngo nkureme ndamwite buri umungu kujyana muri famiye ugasangira ni wabo abakwereka ibintu byinshi hagari ngombwa kunzindukira none se mama nayo bwa muzana mu mutima wawe I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Mama, how do you get to the house? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. One pastor shall quite many according to him and a while. You wish to suppose a child with you. Let them fool in that. Muluka Copper stayed and not quite your equivalent. Eh. The Shaka comedy and Amoga Kubur. Yes. Teachers are going to free their pooj. Babijo, what would have taken a pit? Ubombakoa Greek, same Bushak and Agat. If you second with Anita Vera Kureva. Sibundi wabimenye ute? Keza, umwana ntugire ikibazo na gato. Aha uciye amabere pe. No, because I'm going to go to all the Freddy. I'll go on the go half can and Zako for she teaches your choice. See you. Nintendo Mosi behind you say, Twarabany Jachin in a chan. I'll go and gendum that quite Jacuri policy to Gatangi Chirego. Policy card the fashion would get Kavana Morinda. Kukunan and Kukumeza Kovicha Chakanago, Aripjesa. Thank you.
ariko si Sandra. Kugeza n'ubu nta makuru ufite kubura ryari nda koko. Byibuze se wagerageje kwibuka niba hari umuntu wari ufitanye gahunda cyangwa hari wendaga kujya, tukamenya byibuze n'aho twohera dushakisha. Nawe reba igihe cyose gishize. Sha nanjye byandenze pe. Sinzi icyo nakubwira. Sinzi n'aho nahera nkubwira. N'ubu narinje hano kukureba ngo numve nibura ko wowe hari amakuru waba undusha. Linda yasohotse mu kazi ambwira ko hari umuntu bagiye kubonana, kuva ubwo sinongeye kumuca igera. Njye icyo gihe naketse ko ahari amisha ari we mugiye kubonana. Gusa nongeye ntabwo ndimo kubyumva na gato pe. Ndimo kubitekereza bikanshaka. Kubera iki ibibazo byose birimo kuza ku muryango wanjye. Biraterwa n'iki? None se byibuze Linda nta muntu bari afitanye ikibazo, wariho duhera dushakisha. Umva nkubwire Peter, Linda nta muntu n'umwe yigeze agirana ikibazo nawe. Linda ndamuzi bihagije, twarabanye igihe kinini cyane. Ahubwo njye ndumva twajya kuri polisi tugatanga ikirego. Polisi ikadufasha uburyo twabonamo Linda. Kuko nanone kugomeza kubiceceka ntago ari byiza. Ibyo ni ngombwa tuguma kumenyesha polisi mu maguru mashya. Hari umusitu wanjye w'umupolisi ukora muri CID nawe urimo gukurikirana iby'urupfu rwa Anti. Reka muhamagare mubwire iby'ibura rya Linda ndebe niba hari icyo badufasha kuko ndimo kumva bigenda bindenga pe. Halo? Muri afande Joy? Unagushaka gase nakubona? Ubwo ntacyo ndaza kugushaka nyuma ya saa moya z'ijoro. Sawa, murakoze. Reka nzi kubona rero na Fandi n'inshuti yanjye tuganire, umugire urimo uko byagenze wenda aricyo badufasha. Okay. Gerageza urebe ko byashoboka. Gusa njye ndumva nameze neza. Erega buriya Linda ni nk'umuvandimwe wanjye. Yafashaga byose, yari byose kuri njye. Keza sarimo? Keza arimo gero namumfashe nawe ndabona ibyo bitoroshye na gato. Allo? Chérie, bites. Nsa bijuwe bite. Cyananje ni sawa meze neza. Ko ndagukumbuye ndashaka kukubona. Uranshaka, uranshakira iki se? Ako chérie wagiye rekakumbwira amagambo ance ntege. Ko ntacike ntege rwose n'urukundo ngukunda. Ko kurambaza ngo ndagushakira iki? Biju kora nawe ntago byashoboka pe, nifite hano ibibazo byandenze. Sinzi ko nabura umwanya wo kubonana nawe pe. Ese amakuru ya Fredo wayakiriye ute? Oya, nanjye narabyumvishe n'ukuri n'ukwihangana. Ndabizi ko ari inshuti yawe magara kandi nanjye nuko. Gusa ndagushaka nyine tuganire mu bihe nk'ibi ngibi bibi. Biju ntabwo nitare kubonana nawe. Wenda tuzashaka kuri busi tubonana ariko ubu ntabwo nitare mu mutwe. Nukuri mu mwanya mpigiye rwose tubonane ndagukumbuye. Okay, basi reka tuzabone ku gatatu ni mugoroba, sibyo? Sa chérie, merci. Sawa. Mwa, I love you. Umva rero gipeso ngwamagare kuzanga kubera akazi ngiye kuguha kandi ukugazi gasaba kuba uri sharp fungutse mu mutwe kandi nabwo wakura ngomo na gato urumva ariko uvugize ko utanzi neza ngiye gipeso ndi danje none se ubundi ako kazi nibwo kuki zajya mpembwa ngahe umva iki coco tangiye kubaza iby'amafaranga yagutanze imbere nturamenye nabo uzakorana nabo n'ibyo uzakora none utangiye kubaza iby'amafaranga aba bosi nkora ni waguha kashe mbere nta kibazo bafite muri iki gihugu urumva
Sawagara, titari rwose. Ngahore rugende. Ejo uzazukeye uri sumati. Ureke kwambara ibyo byenda bimeze nk'ibya bakaritas. Kugira ngo tuzereke abo bosi bacu yuko uwo twakoranaga mbere umurenzeho. Uranyumva? Sawa. Ngahugende. Alo boss. Ndagira ngo menyeshe ko nabonye usimbura kirenge. Wizeye ko azakora akazi neza kandi natuvemo. Nta kibazo boss. Ndamwizeye kabisa, afite courage. Kandi twakoranye na mbere nta kibazo mufiteho. Kandi umwizeye, ubwo ndazagwa gahunda mu kanyu kumeze. Nawe tugomba guhurira. Sawa boss. Wahageze? Oke ndaye. Ndabona amasaha yubahirije rwose. Ngiye nubahiriza amasaha. Nta mwanya nk'uko tumafite wo guta. Biteze, gahunda zimeze neza? Gahunda nubwo z'amashogora na magato ariko bimeze neza nta kibazo. Ndumva byose birimo hano, amadokima yose n'ibindi wakenera birimo hano. Urabizi neza ko nta kintu na kimwe kiburamo? Ndabizi neza rwose, nta kimwe kiburamo. Good. Hanyuma se yaferi wayikoze neza nta kibazo wahuye nacyo? Abyanje gute? Ntabwo byanyoroye na gato ariko nyine urabyumva nk'umunyamugi. Narapanze bicamo kandi zera neza ko nta n'inkurikizi n'imwe. Wow. Genewe tuzabirangiza amaze kumenya ku gahunda imeze. Okay, sawa sawa ubwo naho kuri telefone nyine. Okay. Yo undi wangaba byandize sinimo kubisongira na gato. Uzuko urwanda rwawe rwahindutse cyane. Guteze. Ega niko bigomba kugenda iyo hari iterambere. Cyane cyane ko ngo abantu basigaye batembera cyane bigatuma bazana umuco wa hari hano iwacu. Nta kundi rero byagenda. Hama gusa ubu turi gukurikirana iby'urupfu rwa tante wawe kandi bazi bari abantu tugiye kubafata ubuhanga kuba ko yafoto waduhaye twayishyize ku mipaka n'ahandi hantu hose hashoboka. Njye mfite ibibazo byinshi cyane bimeze nk'aho byandenze. Ntushobora kubyumva sinzi n'uburyo nabigusobanurira. Ufite ikihe kibazo se kandi? Ibibazo byo birahari. Urabona nkiza nihure n'umwana mwiza ndamwikundira. Turashimana bimwe by'intangarugero. Ariko bashize iminsi myinshi yarabuze. Twabure uburengero by'ipe. Gutese. Gusa ibura ryawe rifite ahantu bibiye n'urupfu rwa anti wanyu. Oya ndatekereza ko nawe bihure n'iby'urupfu rwa tati wanjye. Gusa nibaza uburyo yabuze muri byo bikancanga. Cyangwa shani ntibyandi ibyo abakobwa bikigiye buriya nyina amaze kurya kashara gukwepa. Oya oya. Uriya mukobwa ndamuzi, ni umukobwa witonda kandi ni umukobwa ufite urukundo. Gusa igihe kinini cyashize hari umwigeze gushaka kuduteranya w'umukobwa. Ariko nabyo nakeka ko nawe byabihuriye n'ibura rye. Ngoro niyo mpamvu nashaka ko wamfasha byibuze twaba twamenya irengero rye rwose.
Sha Peter, abakobwa b'iki gihe ntago babizera. Na abanyamitwe bakobwa muri Kigali. Cyo kuraburi wo ngo ni ugufite uko muzi n'ukuntu mwamenyanye icyo wakora n'ukuza ugakora statement ubundi tugatangira iperereza no kumushakisha. Okay. Urumva none nzaza n'umukobwa wabanaga afashe gukora statement. Kuko igihe yaburaga nyine babere kumwe aho bakoranaga. Kandi ubaye nawe ubizi neza uko byagenze. Hagati ariko nanone yari umushuti wanjye witwa Freddy. Nawe yitabye Imana akoze accident Mombasa. Akoze kurumva ibyo noneho bitoroshye. Cyo kwanye rwomba kubyitwa ugomba gukomera ukihangana kuri umuntu w'umugabo. Akundi. Kwihangana byakagombye kubaho ariko urumva Freddy nawe yari amaze kumuha miliyoni 80 ngo tutangire gukorana business. Unazo niziba nzazibona gute simbizi. Yibuze se ari inyandiko cyangwa amasezerano mwaragiranye bigaragaza ko amafaranga wayamuhaye. Ko urumva twa turimo gutegura inyandiko ariko kaje zo nari narazimuhaye imbere. Kumbiki? Ako se Peter ntako ko umunyaburayi urifata ugatanga gutya kashe. Wowe uzi agaciro ka kashe koko? Wahora ni iki ko nyine biba biri bube. Urumva ubwo ngubwo twa turimo gutegura inyandiko. Nyuma rero aza gupfa tuzayisinya nk'ejo. Cyukura aho ngaho ntago nzi ikintu nagufasha pe. Oh hari umuntu witwa Sam bakoranaga we naratekereza ko twamushaka tukaba wenda twarewe niba hari amakuru yaduha kugerekeye n'ayo mafaranga aho yabaherereye. Peter nta nyandiko cyangwa amasezerano nta kintu kimwe byatanga. Cyo kuri uwo musamu sinzi ubwo wenda hari piste yatwereka ntawamenya. Hanyuma se ubu neza neza nta byo gusubira muri ya nzu. Afande iranzu bashatse kunyinkiramo n'abashyitsi banjye hafi inshuro ebyiri zose turarusimbuka. Urumva rero nabaye nimutse n'abashyitsi banjye kugira ngo byibuze tube twabona byibuze agahenge. Kandi ahantu nimukiye nta muntu n'umwe uhazi. Reka rero mbe nihisha aho ngaho rwose. Cyokora sinjya niyumvisha, hayo niyumvisha neza. Sinumva ikintu bari abagizi ba nabi bashaka. Kandi byanze bikunze ni nabo bishanti wanjye. Ndibaza uretse barashaka kumara umuryango wose koko. Ariko bihorere. Tuzabafata kandi vuba cyane uretse. Byose nuko twabivuganye bukaye dokima ntabashije kubona ntasanze gute se ko numva dokima zose zakaba zirimo hariya muri laptop anyway ndacyarimo gushakisha harimo dokima ashaka cyane ku buryo ngomba kuzana byanze bikunze oya komeza urebe byanze bikunze uzazibonamo kuko ndumva nta kintu na kimwe kiza gisibwamo ubwo bamaraga kumwica babizanye ko byari bishya ubwo none gahunda gute Nindira mbanze muri izo dokima nakubwira ko. Kuko ibintu bigomba kurangira nk'uko twabiteganyije nta kimwe gihindutse. Sawa ubwo ndategereje reka mbe ngiye.